Samweli wa kabiri igice cya 22. Dawidi yabwiye Uwiteka amagambo y'indirimbo umunsi Uwiteka yamukirije amaboko y'abanzi be bose n'aya Sawuli. Aravuga ati, Uwiteka ni igitare cyanjye, ni igihome cyanjye, ni umukiza wanjye ubwanjye. Ni Imana igitare cyanjye, niyo nziringira. Niyo ngabo inkingira, ni ihembe ry'agakiza kanjye, ni igihome cyanjye kirekire kinkingira, ni ubuhungiro bwanjye. Ni umukiza wanjye unkiza urugomo. Ndambaza Uwiteka ukwiriye gushimwa, niko nzakizwa abanzi banjye. Imiraba y'urupfu yarangose, imyuzure y'ubugoryi yanteye ubwoba. Ingoyi z'ikuzimu zanteye hagati, ibigoyi by'urupfu byantanze imbere. Mu mubabaro wanjye nambaje Uwiteka, ni koko natakiye Imana yanjye, yumvira ijwi ryanjye mu rusengero rwayo, ibyo nayitakiye biyinjira mu matwi. Maze isi iratigita, ihinda umushyitsi, imfatiro z'ijuru ziranyeganyega, zitigiswa n'uburakari bwayo. Umwotsi ucumba mu mazuru yayo, umuriro uva mu kanwa kayo, uratwika, havamo n'amakara yaka. Yuntamisha ijuru, iramanuka, umwijima w'icuraburindi wari munsi y'ibirenge byayo. Iguruka ihwese nka keribu, ni ukuri ibonwa ku mababa y'umuyaga. Umwijima iwugira ihema ryayo riyigose, igotwa n'ibirundo by'amazi, nibyo bicu bya rukokoma byo mu ijuru. Ubwiza burabagirana buri imbere yayo, butuma amakara yaka. Uwiteka ahindishiriza inkuba mu ijuru, usumba byose avuga ijwi rye. Arasa imyambi yarabatatanya, niyo mirabyo ibakora umutima. Maze ubutaka bwo hasi y'inyanja buraboneka, imfatiro z'isi ziratwikururwa, kubwo guhana k'Uwiteka, kubw'inkubi y'umwuka uva mu mazuru ye. Ari mu ijuru arambura ukuboko aramfata, ankura mu mazi y'isanzure. Ankiza umwanzi wanjye ukomeye n'abanyambaraga, kuko bandushaga amaboko. Bari baranteye ku munsi nagiriyeho amakuba, ariko Uwiteka niwe wambereye ubwishingikirizo. Abinkuramo, anshyira ahantu hagari, yanyirije kuko yanyishimiraga. Uwiteka yangorora ibikwiriye gukiranuka kwanjye, nk'uko amaboko yanjye atanduye, niko yangiriye. Kuko nitondeye inzira z'Uwiteka, kandi ntakoze icyaha cyo kureka Imana yanjye, kuko amateka yayo yose ari imbere yanjye, kandi amategeko yayo sinyaveho. Naramutunganiraga, nirinze gukiranirwa kwanjye. Nicyo cyatumye Uwiteka anyitura ibikwiriye gukiranuka kwanjye, kandi bikwiriye kutandura kwanjye imbere ye. Ku munyambabazi uziyerekana nk'umunyambabazi, kutunganye uziyerekana nk'utunganye, kutanduye uziyerekana nk'utanduye, ku kigoryi uziyerekana nk'ugoramye. Abacishijwe bugufi nibo uzakiza, ariko igitsure cyawe kiri ku bibone, kugira ngo bacishe bugufi. Ni wowe tabaza ryanjye, Uwiteka, Uwiteka niwe uvira umwijima wanjye. Kuko ari wowe uma gutwaranira umutwe w'ababisha, kandi ari wowe Imana yanjye ima gusimbuka inkike z'ibihome. Inzira y'Imana itungana rwose, ijambo ry'Uwiteka ryaravugutiwe, ni ingabo ikingira abamwiringira bose. Ninde Mana itari Uwiteka? Ninde gitare kitari Imana yacu? Imana ni igihome cyanjye gikomeye, ishorera umukiranutsi mu nzira yayo. Ihindura ibirenge bye nk'imparakazi, impagarika ku misozi yanjye. Yigisha amaboko yanjye kurasana, bituma amaboko yanjye afora umuheto w'icyuma. Kandi wampaye ingabo inkingira, niyo gakiza kawe, ubugwaneza bwawe bwampinduye ukomeye. Intambwe zanjye wazaguriye inzira, ibirenge byanjye ntibyanyereye. Nirukanye ababisha banjye ndabarimbura, sintagaruka kugeza aho barimbukiye. Narabarimbuye ndabamenagura babura uko babyuka, ni koko baguye munsi y'ibirenge byanjye. Wanyenyeje imbaraga zo kurwana, abampagurukiye bakantera, warabancugoreje. Watumye ababisha banjye bampa ibitugu, kugira ngo ndimbure abanyanga. Barakebaguje babura ubakiza, batumbiriye Uwiteka ntiyabarura. Maze mbasya nk'umukungugu, mbaribata nk'ibyondo byo mu nzira,
ndabatatanya. Kandi wanyijije imirwano y'abantu banjye, wandindirije kuzaba umutware w'amahanga, ishyanga nigeze kumenya rizankorera. Abanyamahanga bazanyoboka, nibamara kumva inkuru yanjye bazanyumvira. Abanyambaraga bazacogora, bazava mu bihome byabo bahinda imishyitsi. Uwiteka ahoraho, igitare cyanjye gihimbazwe, Imana y'igitare cy'agakiza kanjye ishyirwe hejuru. Niyo Mana imporera, ikangomororera amahanga nkayatwara, ikankura mu babisha banjye. Ni koko unshyira hejuru y'abampagurukiye, unkiza umunyarugomo. Nicyo kizatuma nkushimira mu mahanga Uwiteka, ndirimba ishimwe ry'izina ryawe. Uwo yimitse amuha agakiza gakomeye, agirira imbabazi uwo yimikishije amavuta, ni we Dawidi n'urubyaro rw'iteka ryose.